Umunyarwanda yaciye umugani ko ngutazi izina arashatse azizi narabyaye, ibi ari nabyo birimo kuba kuwa Yezu Claude ndetse n'umugore we bashakanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Ni umuturage utuye mu mudugudu wa Taba mu kagari ka Taba mu murenge wa Rukomo ho mu karere ka Kamonyi, akaba ari mu majyepfo y'u Rwanda. Nyuma y'uko bibarutse umwana wabo uzwi ku mazina ya Kibonke, ngo kugeza kuri ubu yaje kubabera umusaraba ukomeye cyane, kugeza ubwo yabamenesheje ngo bitewe n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge akoresha by'itabi ry'urumogi, yaba Claude n'umugore we kuri ubu bakaba bari mu rusembero. Uyu mwana wasigaye muri uru rugo akaba yarafashe amazu yose, yaba yo mu gikari ndetse n'inzu yabagamo se na nyina, imiryango aragurisha, amadirishya aragurisha, ku buryo nta nzu n'imwe isigaranye urugi habe n'urw'umuti. Iterwa n'umwana nabyaye, kwirukana ababyeyi mu rugo, akoresha ibiyobyabwenge, agasenya inzu, inzego z'umutekano zose zireba, inzego abaturage bose ntibagire icyo bakora. Izi nzu njyana bagiye kuzigurisha rero njye ntaga naba mbizi, ngiye kubivugana abaninje mu bintu ntazi, ariko nyiri bwite afashwe akajya kumugaragara, we niwe wabasha kubyivugira. Ko batamufate n'iza nzego dufite z'ubuyobozi, turagira turatabaza mbese inzego zose, kugeza igihe twaho twamineshejwe mu rugo. Mu rugo nduvamo ndagenda sigaramo nyina. Nyina nawe ageze abonye bikomeye, amuzanaho abantu n'imihoro n'iki, aravuga ati nanjye urugo ndarutaye, amafaranga basigiye nta faranga na rimwe mfite yarari nyambuye, none ubu ngiye gushakira natakiye akagari, ntakira umurenge, ntakira polisi, ntakira ribu, ni iki? Umuntu baramutwara, bamutwara bugacya agaruka. Inzugi hano zishobora kuba ari nzibaze, n'izari zirimo hano zari zitaganye ukuba kandi zaba ari n'icumi n'izindi. Avuga ko kuri ubu ikimushenguye umutima ari uko yagerageje kubibwira inzego zose, yaba polisi, urwego rw'ubugenzacyaha ribu, ndetse n'ubuyobozi bwite bwa leta, ngo ariko bagasa nk'abatereye agati mu ryinyo, akaba yibaza nimba ashobora kuzatabarwa ari uko n'ubuzima bwe babukuye kuri iyi si ya Rurema. Zitagenda neza muri make. Umutekano niwo twavuga mukeya, twe twarezingiye inzego zishoboka, turegera polisi, turegera ribu. Icyo nifuza ni ubutabera, nkuko inzego dufite zacu z'igihugu zivoma badushakira umutekano, tugomba kuwushaka ariko natwe tuwishakamo n'abaturage tugafatanya, ariko njye mbona byaranze. Icyo nifuza ni uko abakoze ibi bintu bafatwa n'ababiguze bakagaragara bagasubiza ko izi nzu zari zimeze. Usibye ibivugwa n'uwa Yezu Claude, binashimangirwa n'umuturanyi wari utuye mu marembo yabo neza, nawe uvuga ko uyu muhungu wa Yezu Claude ari igihazi kizwi mu rwego rw'amategeko ndetse n'ubuyobozi, dore ko yagerageje guhosha amakimbirane yari hagati y'uyu muhungu ndetse n'ababyeyi be, nawe ngo akadukira iduka yacuruzaga ibirahuri akabimenagura n'inzugi, bigatuma nawe akuramo ake karenge ngo akize amagara ye. Njyayo ngishyikaye tutaragira ikintu kivuga, nangiritseho n'inkota ngo nyice, ndiruka ndamuhunga, aranyirukankana ndenga hano ndagenda, ndenga no kujya mu rugo kuko nari nahagutse, agomeza anyirukaho mbo ndagenda, sinzi ukuntu haje kumwibereka, niterera mu rugo. Ibi yabikoze ari kumushaka ngo anyice n'umugore n'abana, abikora ku itariki eshatu, aca nk'umunsi umwe ku itariki eshanu arongera aragaruka, akora ibintu tenarongera aransenyera. Twagerageje gushaka uyu musore ngo tumubaze icyamuteye kumenenganisha se umubyara na nyina, ntitwabasha kumubona, dore ko abaturage bashimangira ko ngo yibera mu mibyuko, ari nacyo cyaduteye kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rukomo, Bwana Mandela Innocent. Mu ijwi rye nawe ntiyahakana ibivugwa, ashimangira ko koko uyu mwana ari igihazi, ngo ariko kumufata bigoye ngo kubera yuko agenda abundabunda. Ikibazo turakizi nicyo cya mbere, uyu muntu amaze gufatwa inshuro zirenga nk'eshanu, uzabaze impamvu wenda atanakubwiye ko yagiye niwawa. Ni wa muntu utice ahantu hamwe ngo uragenda uhamusange yakoze amasego nk'ayo ngayo, ntago arara mu nzu, arara agenda inzego zishinzwe zikirwa zimuhiga. Ariko igikomeye cyane, ikibazo kirazwi, ni ukongera kumufata dufatanyije n'umuryango we, noneho tukongera tukamufata. Ariko nkurikije
ibyo bambwiraga nabyo byo gusenya inzu no gukuraho inzu n'iki ngira ngo niho twabiganira n'inzego zirimo ribu n'iki ngira ngo aho ngaho wenda ashobora kubonekamo ibyaha. Icyifuzo cy'uwa Yezu Claude ndetse n'umugore we basaba ko ubuyobozi bwa kagombye kubatabara bwangu ndetse n'abaguze amabati n'amadirishya byasakambuwe kuri izi nzu kugeza kuri ubu zabaye ibihuku bakaba bakurikiranwa bakamburwa aya mabati baguze n'uyu mwana w'igihazi ndetse izi nzu zikaba zakongera zikubakwa naho ngo uyu mwana nawe akaba yafatwa agakurikiranwa mu buryo bw'amategeko bityo bikabafasha kuva mu rusembero. BTN TV mu murenge wa Rukoma mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Ndindahiro Valensi papi. Aba baturage bo mu murenge wa Mugunga wa karere ka Gakenke bakora imirimo yo gucukura amabuye yitwa urugarika yifashishwa nk'amakarasaswa mu mazu baravuga ko bari bagize amahirwe maze aka kazi bakora ko gucukura ayo mabuye bakahakura amafaranga bafasha kwibeshaho no gutunga imiryango yabo ndetse bikanabafasha no gukemura ibindi bibazo bijyanye n'iterambere. Ngiye umuryango mfite umugore n'abana babiri babasha gutanga amakazi kenshi haba harimo abakozi benshi urubyiruko rubasha kubona akazi ngiye mu iterambere bibashije kuba mbayeho neza nkaba mbona akazi nkakora nta kibazo. Ndacyurugarika turarucukura tukahakura amafaranga ya mituweli tukabasha kwitangira mituweli igihe iyo twabonye mu akazi nk'uko nguko babonye amafaranga yankanuka baguramo hagatungo cyane ko natwe wacu twagiye tuzishyira mu nzu. Cyakora nubwo bimeze bityo aba baturage baravuga ko bagifite imbogamizi ikomeye yo kuba muri aka gace nta muriro w'amashanyarazi urahagezwa kugira ngo ababishoboye babashe gukoresha imashini zo gucunga ayo mabuye bityo biyongerera agaciro. Umuriro uje byatwongerera agaciro kuko ubungubu iyo umukiriya aje ashaka kuyakata akeneye agakase biba ngombwa ko tuyajyanamo mu ruhengeri bakabasha kuyakatirayo ariko umuriro uri hano twabasha gushinga uruganda ukaja wiyatunganya. Nta muriro dufite tuyabonye hari ukuntu bayakata bayakatishije ibyo imashini habonetse rero umuriro tukajya tuyakorera hano bakayagura tukanabona ku giciro kirenze kuko abakoze neza. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Gakenke ushinzwe iterambere ry'ubukungu Niyonsenga Aime Francois avuga ko babanje kugeza umuhanda muri aka gace kugira ngo byorohereze imodoka ziza kugura ayo mabuye hagati aho ngo hakaba hari na gahunda yo kuhageza umuriro w'amashanyarazi mu gihe cya vuba. Murabona aho yari nta muhanda wari uhari twawukoze muri ubwo buryo bwo kugira ngo mukoroshe ubuhahirane birushaho no guteza imbere kuko aya mabuye y'urugarika. Aya mabuye y'urugarika rero tugomba kuyafata neza kuko nayo ari mu cyongera ubukungu bw'akarere ka Gakenke kwa mapota arashinze. Dufite kampani ubu iri kuyakwirakwiza kuko nyakubahwa Perezida wa Repubulika yemera abaturage yuko mu mwaka w'2024 amashanyarazi agomba kuba yabagezeho bose. Uretse kuba aba baturage bakora imirimo yo gucukura amabuye yitwa urugarika bavuga ko bibafasha mu iterambere ry'imibereho yabo baranahamya ko n'urubyiruko rwo muri aka gace rwabyungukiyemo kuko narwo ruhabona akazi bikabarinda ubushomeri. Gaston Irembere, BTN TV. Umubyeyi Musabyimana Solange uri mu kigero cy'imyaka 55 y'amavuko utuye mu kagari ka Gahama umurenge wa Kirehe aravuga ko yakorewe akarengane n'umukozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu kagari ka Gahama ngo ubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Kirehe bwatangaga imirasire ku baturage bataragerwaho n'umuriro w'amashanyarazi muri aka kagari kabo ka Gahama ariko ngo yagerwaho uyu mukozi w'akagari ka Gahama ushinzwe imibereho myiza y'abaturage akamwima umurasire amuziza ko ngo atarishyura ikarita y'ubwisungane mu kwivuza iyo mu ndimi z'amahanga bita mituweli do sante. Nagiye ku kagari gufata umurasire nk'abandi ngezeyo basanga irangamuntu yanjye iri muri roga ngiye kuyikosoza nk'uko sosiyali ayikosora gusorera abandi arambwira ngo watanze mituweli ndamubwira niba ku cyiciro cyo mu rugo niba yatanga mituweli ariko nta mwaka n'umwe bataratanga mituweli side ubu ngubu ngiye gutanga iyindi mu kwa karindwi arambwira ngo genda kuko utaratanga mituweli ngiyigendera ndatanga. Ndimo ndasaba ko bampa umurasire nkacana nk'abandi kuko ncana telefone nta muriro mfite nigira mu kizima mituweli ndayitanga kuko nta mwaka n'umuri bwacu ntatanze mituweli kuko nyitangira ku cyiciro cyo mu rugo. Uyu mubyeyi yaravuga ko uyu mukozi w'akagari ka Gahama yamusonzi akamufatanya n'ikibazo afite aho avuga ko ari mu bwigunge akabasaba ko ubuyobozi bw'umurenge wa Kirehe bwamurenganura
nawe agahabwa umurasire nk'abandi baturage bose. Turaje akomeza avuga ko atararanya umwaka n'umwe atishyuye ubwisungane mu kwivuza, ngo uretse uyu mwaka yakererewe bitewe n'ikibazo cy'uburwayi yahuye nacyo. Cyatewe nakerewe kuyitanga bitewe n'uko mu rugo iwacu nibo bayitanga, ndarindira bakayitanga nkabona kwivuza. Ugeze ku kagari ngo byagenze gute? Nageze ku kagari ngiye gufata umurasire nk'abandi barawunyima, ngo ntabwo ndatanga mituweli. Ubwo twavuganaga n'umukozi w'umurenge wa Kirehe ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Madame Uwareboye Specioza, tukamugezaho iki kibazo cy'uyu muturage ndetse tukanamubaza icyo biteguye gufasha uyu muturage. Yadusubije ko uyu muturage bagiye kumushakira uburyo bamufasha akava muri iki kibazo. Iyi mirasire yatanzwe ikaba yaratanzwe n'umurenge wa Kirehe, itangwa mu midugudu itaragerwamo n'umuriro w'amashanyarazi mu rwego rwo kuba babafashije bakava mu mwijima w'icuraburindi. Iyi midugudu ikaba ari ya Muhweza, Rugarama, Nyamazi ndetse na Rebero. Gatera Alphonse, BTN TV, Ikirehe, Iburasirazuba bw'u Rwanda.